Hello dear friend, nizere ko mumeze neza hirya no hino aho muri hose. Nanjye meze neza. Ndabashimiye mwe mwamaze gukora subscribe. Muri abantu b'abagabo uwiteka namwe abashyigikire kuko gukora subscribe kuri Big Grace TV ni ugushyigikira Marie Grace bagambake. Nawe ugiye gukora subscribe uyu mwanya, Imana igushyigikire, iguhe umugisha, uri umuntu w'umugabo, uri umuntu w'umugore nyawe, Imana iguhe umugisha. Uyu munsi ngiye kukugezaho inkuru mpamo y'abantu babiri, ni Faina na Marcel. Bakoze ubukwe bucya mu gitondo bajya muri gatanya. Ubyumvise neza, barashyingiwe kuwa gatandatu ku cyumweru batangira gahunda ya divorce. Uti byagenze gute? Mu ijoro ry'ubukwe, Marcel yasabye Faina ko bakora igikorwa nyine cy'abashakanye, ko batera akabariro, ko bakora sex. Faina turambabarire, ndananiwe na hejo na hundi munsi. Marcel ntiyabikozwa, arararakaye, harara hashya kugera mu gitondo, ahitira mu buyobozi asaba gatanya, atangira gahunda ya procedure ya divorce. Faina wa bene ati, nari nzi ko ari ibintu yakumva, nari nzi ko ari n'ibintu byoroheje, nari nzi ko arakaye gusa, ariko bitageze ku rwego rwo kubyuka mbwira yuko duhita dutandukana. Nyuma y'icyumweru, nyuma y'ibyumweru bibiri, rwose urukiko rwaradutandukanije ku mugaragaro. Faina yahise ajya kunyuza ubutumwa bwe bw'agahinda kuri radio yo muri Australia yitwa Hot Night, hamwe n'indi yitwa Abby Chatfield. Yavuganaga amarira avuga ati, uyu mugabo rwose anyanze bitunguranye kandi rwose njye mukunda. Gusa yanariraga yicuza impamvu yamwimye, bikaba bivuyemo gatanya. Nyuma y'umunsi umwe bakoze ubukwe bwo kuzarambana, kuzabana akaramata, gutandukanywa n'urupfu. Bamwe mu bumvise iyi nkuru bakeze ko ari za zindi z'impimbano z'agatwiko, bajya gushaka Faina ngo bamubaze iby'amashyira kinyoma uko byagenze. Ababwira nk'uko maze kukubwira. Abagore bamwe bataripana nyine batese ubundi Faina we wirirwa kuvuga ngo ngurananiwe, umugabo wawe ntabwo yarananiwe. Wenda niyo unemera mugatera akabariro mwari kuruhuka. Ni igikorwa cyane no kubaruhura. Ubuze kusenya ugiye kwitwa iki Faye? Abandi bagabo ariko bashyira mu gaciro baravuga bati, rwose Faye pole, ihangane, nubwo Marcel umukunda ariko ntashobotse. Ubuze umuntu utashobora kwihanganira umunsi umwe, ijoro rimwe, ubundi wari kuzamushobora? Ihangane nyirubwo waramukunze, ariko wenda nashobotse nubwo ari umugabo mugenzi wacu. Abandi bagabo bakavuga bati, rwose Marcel nawe iyo ntago ari ifemba gusa. Ubu umuntu nibakubwiye atarananiwe, ukaba udashobora kumva impamvu ye umunsi umwe, ubwo ibindi biba bitegereje umuntu mu rugo wazabyihanganira Marcel? Kutari imanzi ko wigeze utubwira yuko rwose ibintu bya sex mwabikoraga uko mubyumva, uko mutima uteye mutarabana, kubira ijoro ry'ubukwe yarakubwiye ati ndananiwe, kandi nawe wabyumva bukagutera stress. Kwihangana ijoro rimwe birakunaniye byibuze ngo muzanatandukane byananiranye hashize icyumweru, umugore agufungiye amazi n'umuriro agashira icyumweru bibiri, iyo divorce wagenda ukayaka. Ariko ijoro rimwe mwarimu nasanzwe munabikora, atari ukuvuga ngo ni uko ugiye kwifungura muri iryo joro, nawe ugiye kumufungura muri iryo joro, rwose Marcel nawe uko n'ubuheza nguni ntago ari ifemba gusa. We mugabo nshuti ya Big Grace TV, we Marcel wamubwira iki? Andika muri comment. Mukobwa nawe madamu nshuti ya Big Grace TV, Faina uramuvugaho iki? Uri nka abagore bagiye bakamubwira bati, ese ubundi Faye ubundi waruje mu rugo gukora mwiki? Waruje warushyingiye uje gukora iki? Niba utangiye kwima umugabo uburenganzira bwe ku munsi wa mbere mwakoze ubukwe, ubwo ngubwo warahanuwe, ugira nyogosenge? Bagukoreye bride shower se byibuze? Nubwo bisigaye ari bitekinikano, ariko bagukoreye bride shower? Umugabo akubwire ngo muhuze urugwiro, mukore urukundo ku munsi wa mbere w'ubukwe w'amateka yanyu, utangiriza n'ibyo bintu by'inkarembye, ubundi wavuye iwanyu uje gukora iki? Mbukeye ntago wari kuryama, ntago wari kuruhuka, ntago mwari mufite gahunda yo kujya muri honeymoon, ntiwari no kuzanaruhukirayo? Ariko ukareka kwima umuntu uburenganzira bwe ku munsi wa mbere, ubundi se wa mugani Marcel niba abonye ku munsi wa mbere umufunganye umutwe, yakeka yuko indi minsi yazagushoboza iki? Mwe murabivugaho ikira? Faina muramubwira iki? Nshuti za Big Grace TV, Marcel we muramubwira iki? Iyi ni impamvu ngo umuntu ngo arakwimye ku ijoro ry'ubukwe, ni impamvu yo guhita umuntu ajya kwaka divorce? Ndabategereje muri comment nshuti za Big Grace TV. Ubundi bajya bavuga ngo inkoni ikubise mukeba uyirenze urugo, byaba ku mwana wawe, byaba kuri muramukazi wawe cyangwa mushiki wawe cyangwa musaza wawe cyangwa umuhungu wawe. Ariko se koko tuvugishije ukuri, Marcel ubu
Wowe uricara mu mutima wawe ukumva warukwiye gusaba gatanya ngo nuko umugore yakwimye ijoro rimwe. Tubwize ukuri kuri Big Grace TV. Koko ijoro rimwe ritume uhita usaba gatanya ngo nuko umugore yakwimye. Yarasanzwe naguha by the way. Hari ibindi umushinja se? Hari ibindi umukeka se? Uracyakaza ko ariko byari kuzahora. Cyangwa nawe nta nubwo bari tayari kugumana nawe n'umuntu wumvaga ari agateganyo cyangwa ari tapandigo. Tubwize ukuri. Fayi nawe arimo ararira arabogoza araboroga atusabye gatanya ariko nagukundaga. Ubundi wowe Marise Fayi nawe amukundaga. Ubundi si ureka akaryamaho gato ntago yari kuza wenda amaze kuruhuka kugira. Ubundi mukagira. Divorce nyuma y'umunsi umwe. Cyangwa Marise washaka wari ufite gahunda y'agatwiko kugira ngo ujye muri ya book cya gitabo cya Guinness de Record. Cyabaciye uduhigo ku isi niko bacyita Guinness de Record. Marise ubundi wari ugiye gushyingirwa mugani uri tayari cyangwa ni etape wari ugezemo ariko n'ubundi ufite n'abandi ku ruhande ku buryo Fine ugiye guhita umusimbuzo ndi byihuse. Iyo nkuru nayo tugiye guhita tuyisoma ku mbuga nkoranyambaga mu minsi iri imbere. Anyways, mu Rwanda bigenda bite kugira ngo abashyingiranywe batandukane? Kugira ngo habeho divorce mu Rwanda bisaba iki? Haba habaye iki? Ariko iyi ni impamvu koko ya divorce? Amategeko ya Australia wende arabyemera kuko bahise batangira procedure za divorce nyuma y'ibyumweru uyuri impapuro nyamugore yarazicigatiye mu ntoki rwose za gatanya official. Ariko se kwibaye kuri Fine na Marcel bo muri Australia bibaye ku banyarwanda havuga iki? Havuga iki? Umugore yimye umugabo ku munsi w'ubukwe guca batangira gahunda ya divorce. Ubwo ahita hacya gute? Nimumbwire. Kuri social media abantu bahita bashyiraho izihe titles. Umuntu yamwimye ku munsi w'ubukwe kandi si isugi si imanzi mbere baracapaga none ku munsi w'ubukwe kuko niba habaye iyo mpamvu. Ariko se ubundi ku munsi w'ubukwe ni bangahe babikora? Ni bangahe batabikora ku munsi w'ubukwe? Ni bangahe baba barabikoze na mbere y'ubukwe? Nimumbwire muri comment nshuti za Big Grace TV koko iyi ni impamvu ya divorce? Mu Rwanda byifashe bite? Bigenda bite kugira ngo umuntu bamuhe gatanya? Itegeko rigenga umuryango ryo mu 1988 ni ryo kugeza uburyahe rigikurikizwa. Ariko akakanyaje kugutangariza ko ku itariki ya 12 z'ukwa 9 2016 nibwo mu igazeti ya Leta hasohotse itegeko rishya ni nimero 32/2016 ryo kuwa 28 z'ukwa 8 2016 rivuga iki? Mu mpamvu zo gutana burundu divorce, ihohotera rishingiye ku gitsina naryo ryiyongereye mu mpamvu zishobora gutuma habaho divorce ku bashakanye. Mu gihe itegeko ryari risanzwe iyi mpamvu itari irimo. Tuvuge se ko na Fine iyi divorce yabo y'umunsi umwe ifite ishingiro, reka nkubwire icyo bivuga mu Rwanda. Impamvu z'ubutane mu Rwanda zikubiye mu ngingo ya 218 y'iryo tegeko. Iyi ngingo igira iti: buri wese mu bashyingiranywe ashobora gusaba gutana burundu kubera imwe mu mpamvu zikurikira. Ya mbere, ubusambanyi. Kabiri, guta urugo nibura igihe cy'amezi 12 akurikirana. Gatatu, igihano cy'icyaha gisebeje. Kane, kwanga gutanga ibitunga urugo. Gatanu, guhoza undi ku nkeke. Gatandatu, ihohoterwa rishingiye ku gitsina. Kumara nibura imyaka 2 batabana ku bushake bwabo, iyo ni 7/8. Kutabana mu gihe kirenze amezi 12 akurikirana uhereye igihe habereye ishyingiranwa nta mpamvu zifite ishingiro zihari. Cyakora hano, kutabana bitewe n'uko umwe mu bashyingiranywe afashwe nabi ntabwo byitwa guta urugo mu gihe yagiye abimenyesheje ubuyobozi bumwegereye bigakorerwa inyandiko. Ikindi ntabura kukubwira ni uko gutana ku bwumvikane bitagisaba imyaka 5. Nguhaye incamake, nawe reba mu igazeti ya Leta ingingo ku yindi birambuye. Dore ibintu 5 bikomeye bishobora kuba impamvu yo gutandukana kw'abashakanye, niko umuryango rwawe wanditse. Icya mbere ni ukumena amabanga y'urugo. Akenshi iyo umwe mu bashakanye agiye kuvuga mugenzi we cyangwa amena amabanga y'urugo, ntibyorohera undi kubyihanganira kuko ahita ko yumva ko uwo yita ko bajya inama nta banga agira, bigatuma yahitamo gutandukana nawe. Kabiri, guhorana intonganya. Kutavugana neza mu rugo kw'abashakanye ni kimwe mu bituma umwe mu bashakanye afata icyemezo cyo gutana n'uwo babanaga, kuko nta muntu wapfa kwihanganira mugenzi we babana mu rugo uhora avuga nabi, kuko iyo abantu bashakanye
baba bakeneye kugira ibyishimo mu rugo rwabo. Iyo umwe mu bashakanye akomeje kwihanganira intonganya zihora mu rugo, igihe kiragera kwa kwihangana kugashira akumva batandukana. Impamvu ya gatatu igaragazwa ni ukumva amabwire. Ngo amagambo ashobora kwinjira mu rugo rw'abashakanye bakayaha umwanya. Ngo ayo rero ngo ajya atuma umwe yumva zinutswe undi kubera ibyo abwirwa bitari byiza kuwo babana. Umuntu ukeneye kubana n'uwo bashakanye kandi bakabana akaramata ngo ntaba agomba kumva amabwire ngo ayaha agaciro. Impamvu ya kane ngo ni ugushaka kwikubira. Abenshi mu bashakanye bakunze gupfa imitungo, aho usanga umwe mu bashakanye ashaka indonke ku giti cye akirengagiza uwo bashakanye, bigatuma haza umwuka mubi mu rugo kuko umwe aba atitaye ku wundi. Abashakanye ntibaba bakwiye gutandukanywa n'ibintu nk'ibi mu gihe baba babanye bakundana by'ukuri, kuko akenshi baba barasezeranye kuzabana akaramata. Niyo mpamvu baba bagomba kwihanganirana muri byose kandi bakubakira ku kuri n'ibiganiro, aho bitagenda neza bagasasa inzobe bakabicoca bigakemuka, umunezero ukarushaho gutemba mu rugo rwabo. Impamvu ya gatanu yatuma abantu batandukana nayo ya nyuma, kutajya inama mu rugo. Iyo abantu babana batajya inama mu rugo rwabo ngo bafate ingamba zo kurwubaka rugakomera, ahubwo ibyemezo byose bigafatwa n'umuntu umwe, usanga hari ubangamiwe bigasa nk'aho we ntacyo amaze mu rugo, maze akaba yatekereza gutandukana n'uwo bashakanye kuko ababona nta bufatanye buri mu rugo. None Bibiliya ivuga iki? Bibiliya yera ivuga iki muri make kuri divorce? Ni muri Matayo igice cya 19. Ibyo gusenda umugore niko title ivuga. Yesu arangije ayo magambo ava i Galileya ajya mu gihugu cya Yudaya hakurya ya Yorodani. Abantu benshi baramukurikira abakirizayo. Abafarisayo baza aho ari baramugerageza, baramubaza bati mbese amategeko yemera ko umuntu asenda umugore we amuhorera ikintu cyose? Yesu arabasubiza ati nimwari mwasoma yuko iyabaremye mbere yaremye umugabo n'umugore, ikababwira iti nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore w'akaramata, bombi bakaba umubiri umwe, bituma batakiri babiri ahubwo babaye umubiri umwe. Nuko icyo Imana yateranije hamwe umuntu ntakagitandukane. Baramubaza bati niba ari uko niki cyatumye Mose ategeka ko umugabo aho umugore urwandiko rwo kumusenda abone uko yamwirukana? Arabasubiza ati Mose yabemereye gusenda abagore banyu kuko imitima yanyu inangiye, ariko uhereye mbere hose ntibyari bimeze bityo. Ariko ndababwira yuko umuntu wese uzasenda umugore we atamuhora gusambana akarongora undi azabasambanye, kandi ucyura uwasenzwe nawe abasambanye. Abigishwa be baramubwira bati iby'umugabo n'umugore we niba bigenda bityo noneho kurongora si byiza? Nawe arababwira ati abantu bose ntibabasha kwemera iryo jambo keretse ababihawe, kuko hariho ibiremba byavutse bityo mu nda za ba nyina, hariho n'inkone zakonwe n'abantu, hariho n'inkone zikona ubwazo kubw'ubwami bwo mu ijuru. Ubasha kubyemera abyemere. Kuri Big Grace TV tujya inama, reka nkugire inama y'uburyo wakwirinda gatanya. Wenda ni muri rusange nakubwira ko mwajya mugira umwanya uhagije wo kuganira hagati yanyu mwabashakanye, gushimira umufasha wawe igihe cyose mwaba mwiherereye cyangwa muri mu bandi, gukunda mugenzi wawe nta buryarya namba, kandi ukamukunda uko bikwiriye ugahora unabimubwira. Mwebwe abashakanye mujye mwiyitaho, muhore mugaragara neza, muse neza. Wowe mugabo uhora ukeye ku mubiri no ku mutima, nawe mugore uwo mwashakanye ahora akubona mw'ubwiza, umwe ari fiyeri y'undi. Mujye mu bindahemuka mu rukundo rwanyu, mwirinde ikintu cyose cyatuma mucana inyuma. Musangire ubuzima kandi mufatanye imirimo yo mu rugo nta bwikanyize namba. Mugerageze gusabana no gusohokana no guhanahana impano za hato na hato. Mwabashakanye mujye muzirikana iminsi igize ikivuze mu buzima bwanyu, mu buzima bw'umufasha wawe, mu buzima bw'umutware wawe, kandi umufashe kuyinezererwa mu bushobozi bwose mwaba mufite. Ugaragaza urukundo ku bana bawe kandi urushimira umufasha wawe, urushimira umutware wawe kuri izo mbuto zanyu. Musenge Imana, muhore muyiragiza urukundo rwanyu, munayisaba gukomeza urukundo rwanyu. Nuko dusoje. Iyi ni Big Grace TV. Ngende Marie Grace Bagambaga.